inoti 500. rwose subizi ufite imyenda myinshi muri garderobe ufite ahantu ugiye kujya uhitamo ubona myiza ujyanye n'ibyo ugiyemo nanjye niko nabigenza. Okay, waba ufite umuntu waguhitemo ko uraza kubyambara cyangwa ni wowe ubwawe wabyutse uravuga uti uyu munsi uyu mwenda ndubwambara? Njye n'umudizayini wanjye twabihisemo. Ubusanzwe ukora iki, fashioniste cyangwa model? Ntabwo ari ibyo nkora ariko ndabikunda. Urabikunda? Kuki wahisemo kavuga uti njyewe uyu mwambaro ngomba kuzawambara kwa Bianca sinawambara hani hantu? Bianca Fashion Hub bizi inshuro ya mbere narayatinze rero cyane ko nari mpari kandi mfite umwanya byabaye ngombwa ko ntekereza ko no ku nshuro ya kabiri nagaruka kandi iyi ni Bianca Fashion Hub. Fashion nawe urabyumva. Yes, hari umuntu ashobora kubona wambaye urugero kuri stage nawe ndi kumwe na Anita Pendo baby twika kwisi ngiye mfatira gusa abana ntabwo baratangira kuza abana bambara neza baba bakeye style ni style buriya habaye ikibazo cyo kutaberwaho Stambi yambaye hasi ntabwo stambi ntabwo muzi Apoliki yaririmbye fashion ntabwo ndi umubone kuri red carpet ubwo ni buceo ni ukuri kuri Imana nawe Apoliki ni fashion we ndamubona abona ari butwabona nawe uri butwara igikombe yakambaye kunaberwa to abana bose umwana iyo afite ikintu akunda icyo yambara ajya muri wardrobe akareba kaga kanzu kankatema agatama umuco ibyo ni ibyakera bitwaye iki apfa kuba yabihisemo kuri njyewe ntacyo yonona nta kintu yishyira nicyo yonona yarashize nose ashaka kujajinga mu gitondo reka turareba ubundi turavuga ko iyi ukuntu byagenze isoje ubu turacyari mu ntangiriro sho kuri poste ya Sosakuru oya nta kibazo ndi bukwe burakererwa umugeni agatinda kwambara ari igihe wasanga ari makeup ya Bianca yatumye bitinda oya ntabwo mbishimane simbizi ariko ko n'umusore atura kuva mu cyumba wasanga makeup ye yafashe iminota myinshi cyane ariko yitegura ariko ariho kuri bugende neza wowe na Bianca mu bantu ubundi wowe Bianca cyane inshuti ni umuvandimwe ni mushiki wanjye ni umuntu mbese ni byose byanjye bisobanuye byose inshuti umuvandimwe mushiki wanjye nyine byose refresh se murasoje mama yemekora bitanga
you.